aranzi nk'umuntu nka Sabe gute buri kanya mbasereza Sabe ariko Sabe niba turangije kugenda kuri ndangije kugenda kuri Isimbi nkoganayizinga ibiganiro byinshi ari ibiganiro bya Isimbi noganayizinga abatumirwa nkababwira nuko bavuga nuko bavuga va ku ntebe utarayikira wagira ku Isimbi nkufasha ndi ku Isimbi TV no gute Sabe ashobora kugenduka mu gitondo ngo kubera namusereje gakeya ngo yandakariye Sabe rero namwanze igihe kirekire kumwanga ariko bitari ibindi byo kutatemera ibyo akora tuniki niki ariko Sabe umunsi navuganye nayo nombuje nta kibazo cye Sabe nayo ntabwo umwana mwiza buriya reka nkubwire ntuza na kintu umwiyemeze ninde kandi uyu nguyu saruhara mugenzi wawe ntuza ninde uyu muzukuru wa kigufi nawe ninde akomoka mu muryango wa kigufi nka Kenisoro nawe inde wundi uyu kaboko ninde Irene Irene rero ukuna meze ofite njye w'ikibazo cyanjye nanone cyangwa ikiza cyanjye nanone nzi kubana njyewe ku giti cyanjye nanjye I know nanjye nzi kubana neza so rero n'uwakabaye mubi ku bandi bantu birangora kugira ngo njyewe nze kumubona he's not that bad. I mean, he's not that bad. Ntabwo ari umuntu mubi. Reka nkubwire ko numuzi sibyo. Nkwereke njyewe umubano nagiranaga na Irene. Irene twakoranaga ibiganiro byinshi duhura kandi ari wabinsabye akambwira ati Ddumba ati ndaje kugira ngo dukorane ikiganiro. Akazinduka mu gitondo akaza mu rugo akagira saa yine akambwira Ddumba teka icyayi. Bagashyiraho icyayi bukanywa tukicara ku meza akanywa icyayi akarangiza nkababwira abakozi bateke tugakora ikiganiro tukarangiza akarangiza yarangiza kurya agafata imodoka akagenda ibyo bintu buri kiganiro twakoraga niko byari bimeze so iyo namukeneraga cyangwa dufite nk'ahantu urumva ntabwo sinibaza ko ntiyashoboraga kontritinga nk'uwundi muntu wose wari usanzwe you know gacu birumvikana so rero ububi bwe sinabumenye no excuse me ariko nituvuga ububi umuntu ativa ko n'umuntu ni mubi ni umugome a no ubugome bwe sinabumenye no ni kuvuga nituvuga hano umuntu nidukora comment ku muntu ntagira umuntu umva wenda umuntu turi kuvuga ko ari mubi tumugaragaza ko atari umuntu ushobotse oya abantu bose reka abantu bose babavuga nk'abari abantu baza bakambwira Bruce Melody ibintu bibi kandi babisobanura nkumva nibyo hari abantu baza bakambwira The Ben ibintu bibi bisobanura nkumva uretse ko The Ben ibintu bibakora nanjye amaze kubinkorera kuki The Ben ibintu bibi bamuvuga nanjye nanjye kubinkorera so nta kibazo so mwari kubyo bakorera Bruce Melody we barabivuga njye ntabinkorere ibyo bavuga Sabe barabivuga njye nabinkorere ibyo bavuga Irene barabivuga njye nabinkorere umuntu badakunze kuvuga nabi ni probably Manibu wa X Large na Manibu ntago bura Manibu maracyakora se ani barakora cyane si wirwa kanyobye si wirwa mu biganiro bya kanyobye umuntu badakunze kuvuga cyane ni probably Manibu wa X Large n'undi witwa Bakti amaze kabiri muri ntuza buriya biragoye kugira ngo umuntu uhure na wakubwire ngo Bakti n'umwana mubi ntabwo Bakti n'umwana mwiza byatari Bakti n'umwana mwiza ahubwo dore ndi muntu mbona ari Imana y'u Rwanda uraho ngaho ni yabari agira amabi udashobora kubimenya cito rero kita ni umutesi warabibonye ni umutesi cyane kita ni umutesi ariko nawe ni umwana we kita rero ngo kunameze iyo turi kumwe ubundi ni umwanya munini mu Kigali nawo maranaga na kita hari umuntu nuza ajya arakare hari umuntu hari amabi hari umuntu junior ajya agirana nayo ikibazo yee cyane sure njewe agenda junior giti kubera gwa iko Texas ese n'icyo kigutumye mu gihe ngibaza oye Junior Gite aho gushora gusanga nibi ngibi bya Chris izina inakariye Chris izarama yari ya Junior Gite bo ariko none uko narimbye ajye nange mubera umuryi indyarya nk'ubu ngo bashora kubwira Chris iza ati nyiki niki niki n'ugikore no ariko duma tandukanya ibintu tandukanya ibintu umuntu kubikora bura ngiye kugereza urugero nyambira nabantu hari igihe umuntu akora ikintu atagitewe n'umutima mubi ahubwo agitewe n'ubumenyi buke muri icyo kintu ku managingo umuntu urimo kunyumva uriya mutipe ashobora kumva uti
niba abandi kugira ngo umuhanzi abakasa mutwe agenda bikasongo yihwa nuko agomba kubura agomba kuboneka ahantu hose ngomba kumwimana akabikora kuko adafite ubumenyi muri icyo kintu akabikora kuko adafite communication muri icyo kintu akabikora gutyo bikamwangiriza cyangwa bikangiriza n'undi muntu ariko atabifite mu mutima mubi ndiyo cyuko gisigaye abikora kuko afite ubumenyi cyangwa abikora kuko ibyo ngibyo urimo uravuga nemeranya nabyo ko Junior Giti ibintu ashobora kubikora atari nk'umutima mubi ariko Junior Giti abashaka kubara cyane kandi abashaka abarimo aranyaruka Junior Giti buriya arashaka kugeza Chris Easy ahantu kure mu mwanya muto sasa rero bigatuma akoreramo amakosa menshi icyo nicyo nashaka kugira ariko bitewe na maybe no kutamenya like how to drive that bus ntabwo ari ukuvuga ko atamenya ibintu ababizi ariko akavuga ati nibasanga Chris Easy mu gitaramo cya Yago atahiye ibaza kumuhinda ishusho umuntu akivi Burundi umuntu avuye Burundi hahiye hagize iki umuntu afite indirimbo irimo iratwika bana afite nuzan wayinze ukamusanga arimo araperforminga bana ahantu hadahiye baraza kumuhinda ishusho akanga kurisking icyo kintu kugira ngo agifata gishyire mu bantu noneho ugasanga akoze akantu gashobora ku backfiring abikoze akanga kabesha akavuga ati ntabwo aza kuza mu gitaramo cya Yago urumva ntabwo aza kuza mu gitaramo cya Yago andena akabesha abantu bakabyemera byaba bimukoreye ariko hari ukuntu abikora bikanga abantu stil bakabifata nabi cyangwa yagagatongana urumva hari nk'ibi bintu baba barankoze abantu ufite n'ikibazo nagize n'impamvu nasabye imbabazi ikintu nashakaga kuvuga ndarakara ndanatukana abantu biteye kugutukana kwanjye nibita n'ikibazo nari ikibazo cyanjye nari ndimo ndakishaho kandi nibazaga ko Junior Giti abyumvise byari kumufasha kugira ngo ahindure ibintu ari aguma akora muri icyo gihe ariko wararakaye cyane nyine abantu bita ku burakare bwanjye nibita ku cyo nari ndimo ndavuga nanjye ibyo byambayeho abantu biteye ku burakare bwanjye ntabwo bitaye ariko ako kantu Junior Giti akaba ubungubu karimo karamwikira kubera ukuntu kamwikira ndabizi neza ko iyo ngeso ntabwo ari ya Chris Easy we nk'umuntu kandi nanjye ntabwo natutse Chris Easy nibyo navugaga ntabwo nari ndimo ndabibwira Chris Easy nari ndimo ndatanga message kuri Junior Giti Chris Easy mvugana nawe ndamuzi Chris Easy turavugana cyane turamuzi ni umwana mwiza cyane Chris Easy ni umuntu azinduka mu gitondo akaza akambwira ati Ddumba man ibi n'ibi kuri fifira yareka dukira uku nguku kuri fifira ya mpamagara ku bintu bya fifira tugira ukuntu man ari wunyirihamagariye ari wubitekereje urumva so rero umuntu nk'uwo ntabwo kandi yashaka kunkorera ikintu kibi but as a team bijyanye na boss we atuma ibintu ngewe nakabaye nkorana na Chris Easy bidakorwa ariko byakiye muri no sasa ngewe there is no way nshobora kuwataka Junior Giti ngewe nanjye ndaza ku ntabwo kuwataka Junior Giti ko nshaka kumwikundirizwaho in the Junior Giti oya iriya ngimbi ndashaka kwikundiriza kuko ndashaka kuri ya mwangavu bita Pascaline urashaka kwikundirizwa kuri nuza kuri Chris Easy kugira ngo ampuze na Pascaline Pascaline se suwe noze suwe boro ye suwe boro noza girlfriend we kandi yarashize kayumba kamurya bikamenyekana bakabipfa baracyakundana se wambabari ukareka kuvuga ibintu ntazi wambabari yaramumusigiye ba inshuti magara undasiga hagatoki noneho ibyo numvise ni ibya Kevin kade ngo buriya Kevin kade nubwo ari ikigoryi n'ibubi Kevin kade ewana ngo bubura aba yabukiyemo nkaho arimo ararya imboga amakuru avuga ko hari ukuntu ngo Darina bamusigiye ngo acunge Chris Easy urumva mbere yuko bajya muri Poland urumva agiye kureba ukuntu umugabo w'umushuti yaramutasiga agatoki rero biravugwa amakuru y'ukuri ahari
nta bimenyetso ako gatoki basizeho rero ngo arukuntu kase bitameze neza ndashaka kugira ngo ngende nje kumusabira imbabazi mubera umuhuza ampuze na Pascaline yewe njewe ntavuze byinshi aho hantu hari imiti ku byinshi cyane na nahunze narari ibyo tiku narakunze indijya kure urumva ariko aho bari hose mumenye ko bajya bavuga ngo Ddumba ntabangangira mujya muvuga ngo Ddumba ntabangangira wabingiriye ibanga njye ngiyo ndabiye mana we hari ibintu byinshi mbanzi wamenye kare ukabigira ibanga ndabizi ko ari ibintu mbanzi nk'iki Ddumba uzima murafunguye ntuza ndaga hari ibintu umuntu adashobora kuvuga hari nk'amakuru yose aya nganda yaheraye aya nganda ashobora kuyavuga nkajyana nayo ahubwo nicyo kintu cya mbere cyanzanye muri ibi bintu byo ku blogging ibi bintu byo ku blogging kuva nabizamo nta musitari yari bwasebe ngo arasebye abo nta musitari yari bwasebe ngo arasebye kubera umuntu inkuru zitangiriraho kenshi zimvaho nyinshi zigenda ariko ugasanga inkuru nyinshi zigiye ni ahubwo uri CV inkuru nyinshi ugasohoranye aha nibyo nimo ndakubwira ndi CV inkuru nyinshi ngasohora izo nshaka ko zajya mu bantu kubera mfashe ibi bintu hari umuntu ashobora gufata ibi bintu bro mbanze agahita agenda agasugunya mu bantu bro ariko hafagira ibyaha ntabwo ari byo agahita agenda akajugunya mu bantu hari abantu njye basanga barimo baravuga ibintu nkavuga ati mana we ibi ngibi bavuga gute nkavuga reka bigume iyo ngiyo hasi bigeze kuri page ya Ddumba kabara uzi post zingahe bwo dufana njye postinga zikamaraho umunota umwe nkazisiba njyewe nshobora kuba mu isemeni siba post nk'icumi n'eshanu mvuga ati iyi post ibijyanye n'ukuntu igiyeyo n'abantu ukuntu bayakiriye iyi post igomba kuvayo nkahita nyikurayo just kugira ngo mprotectinge umuntu iyo post ishobora gukoraho hari nubwo bitinda ukumva ngo zenda ngo na ba Buriyani ngo nazenda ngo niki ngo bafite imwe nkayipostinga bya Marisa nkajya kubona ibonye comments 200 mita ngiki nyidiritinga nkahita nsaba n'imbabazi abo ee nanjye hari inkuru ukora hariya ukajya kumva baravuga ati ibi byari ngombwa nibyo akavuga ati ibi byari ngombwa bura hari space nigeze gukora nyikorera uramupite uyu mwana urwaye imbabazi bro kandi ibyo nari kuvuga biri seriye kandi mfite n'ukuri hari igihe ukora ibintu mu bitewe n'uburyo ubikoreyemo ubikozemo n'igihe ubikoreyemo bigahinduka ikosa rero imagine ibi bintu bigenda kugwa biguye muri ba bantu batekereza buhoro baba bashaka gutwika gusa kaba kavuyo urumva bavuga ati ewana ngo hashe akarara nk'akarara ariko ziyahezaye mbabarira nk'iyo nkuru y'akarara Ddumba yivuze hapfa umuntu urabona nk'aka video kasohotse kantuza ka Joshua Prophet Joshua ngo bamutemye ngo niki niki ngo bamutemye ngo yaryamanye ngo n'umugabo ngo yaryamanye n'umugore w'abandi ariko se ni Joshua niwe Prophet Joshua wakabona kariya kavideo ariko ntabwo yari we kariya kavideo yisobanura urani Joshua kariya kavideo kanguye mu maboko ndagapostinga bro mu minota itanu kari karangije kugira comment 300 mu minota itanu kari karangije kugira comment 300 mita ndakadiritinga ahise nka diritinga kubera ako ka video karimo karava kwa Ddumba nureba ko nari bikwirengageza hari kuzamo comments nyinshi z'abantu zishaka ko bamufunga ntikubitekereza nikubitubwa ati ni ikihe kintu vuba kakanya gishobora kuza muri izi comment cyateza ibibazo njyewe icyo nshaka aka ndashaka kumuzanira ibibazo cyangwa ndashaka kwitwikira gusa kugira ngo hashe nuko avuga ati ndashaka hashe ariko mugusha aba bantu bashobora umuntu bashobora kumufunga ashobora guhiramo njyewe bamufunze ndaza kwiyumva gute vuba mu minota itanu mpita ngakurayo urumva
ubyivuga n'ubundi oya ubu ngubu kubivuga ngo ubu ngubu naje biba bigitwaye nta kibazo ubivuze utabivuze ubu ngubu father ya ibi bintu umuntu ubugomba ko nyine sometimes biba bigomba kuzamo ubwenge n'iki n'iki ariko still abantu nyine bukuntu batekereza ntibajya bamenya babona Ddumba jugunyeyo Ddumba aratwika Ddumba ni ikigo ry'i Ddumba yatukanye Ddumba Sandra yaryanye se Ddumba Sandra yarya bireka mani Sandra mavado yibira Toronto Sandra yari hano kuri live kibagiye ari cyangwa Sandra kiba kinkurikiye gatanu kuri gatanu kandi byaba na Sandra ni akasa mutwe igishyiri cyanjye ya Sandra kabisa ntawe nariye ntabwo nureze muri kiriya gitondo uguye mwari mwaraye mu mahombi mwari mwaraye mu masengesho saa moya za mu gitondo mwari mwaraye mu masengesho Sandra afite akana